Mucunga nabi. Mwebwe muravoma hano muri Nyamirambo. Urumva? Akabara kubeshya. Muravoma hano muri Niko tari ubwoba se. Reka nze ngewe ngewe. Reka nze umva uhaye iki? Uhaye iminsi. Gira vuba vuba ngo vuba vuba. Uhaye iminsi 3. Vuba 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 vuba. Ushakire umukarani se. Ugiye kumva. Ntugutwaze. Nta kindi. Ahubwo sinakindi bagiramo. Nta n'impuhwe njye ngufitiye mukaba ukangana. Nta mpuhwe njye ngufitiye. Oya, hafi, hafi, hafi. Nta mpuhwe njye ngufitiye. Nta kindi bagiramo. Ngiye guhangana nawe. Kandi uratangiye. Oya nyine turi kuganira. Mbese ntitwabishoje neza. Oya Erega nyine, oya niwe nyine. mugore nkunda ashaka. Oya nyine banza umbwire byagenze gute buriya kugira ngo uvuge ngo muje kunkinira ku mutwe uzi ukuntu ari mushiki wawe mujye mugenda muze mwasinze mwanyweye ariko uguze ukuntu uriya mugore yantutse. Uzi ibintu yankorera? Uzi ko yambwiraga Ntabwo byabura iriya ni inshinzi, ntabwo byabura ni inshinzi byatari. Ashaka ko dukundana tukazabana nk'umugore n'umugabo cyangwa ni urukundo rusanzwe twese ko n'ubundi dukundana tukabana. Erega buriya kubana n'umugore n'umugabo ufite ahantu bihera ku kantu gatoya ko gukundana bikagenda bizamuka. Ese abantu baba bagikundana gutyo baramutegura. Nuko rero uretse nzabigusubiza kuko ngewe rwose ndumva nta muntu nkeneye, ndumva ndashaka mbese kubanza gutuza muri ngewe ibintu by'abagabo no gukundana nkaba mbishyize ku ruhande. Ase nta kuntu ibintu byarangiye reka nkwereke. Iyo wibutse ibintu byakubabaje byashize n'ubundi uhora ubabaye. Gira gutyo byibagirwe ubisubire. Utangire ubuzima bushya. Erega ubu ngubu watangiye ubuzima bushya. Uriya mukobwa yakoze isakuza ziriya n'ubwo hano rwose. Ndashaka kugurisha n'igisake hariya. Ntacyo reka ngende nzaguha igisubizo. Byaro. Nimugoroba ndakiguha rwose. Wagenda ukomeze akazi kawe kandi wakoze kuri uyu mwanya. Yego namwe murakoze. Sawa. Inama biracamo gahoro gahoro. Siko wambwiye ngo uranshaka kandi kwihuta nanjye. Ya Rodrigue, kugira ngo ubushize nk'uburyo nabikuganirijeho. Rodrigue, umudamu nk'uko nabikubwiye na n'ubu rwose ewana mbega umutima wanjye kuri wo wabaye nk'umukara. Ese kandi wowe haje kuzana urukino rumwe byaraba. Rodrigue, ndakubwiza ukuri ejo bundi umugore mbega ntabwo ko ari umugore twahoze tubana kuko ubu ntabwo nshaka no kongera kwiyumvisha ko nigeze kubana. Wa mugore wawe wa mbere? Yego. Ese hari uwundi n'ubu urumva? Ni ukuvuga ngo rero ikintu kiriho aherutse kunsanga ahantu. Rwose rero njye nsigaye ngira n'isoni zo kuvuga ngo keretse ubundi bizajya muhora kugenda. Rwose ujye wihangana basi umbabarire wikarure ubitekereze ariko hose uzaca inkoni zanyu umbabarire ungirire imbabazi rega nawe Imana izakubabarira. Buriya rero hari ikintu kiriho kandi ngira ngo guhera uyu munsi noneho ubyumve kandi ubyumve neza. Kanseri, buriya igihe twabaye Kanseri naragukundaga ariko wambereye umugore mubi. Ndabizi pe ari nayo mpamvu ndi kugenda ahantu aho ariho hose. Mu kumbera umugore mubi biriya ni ibintu wapanze, biriya ni umugambi wawe kandi umugambi mubi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo Kanseri ntabwo wigeze umbyarira, ahubwo washatse gufata umwana w'abandi kugira ngo umwite umwana wawe. Ubu mbwira ikintu cyo kubyara wowe buri gihe ukivugaho ubizi ko ari jyewe wagiye kwa muganga jyenyine bakaba ari jyewe bapima ubundi kuki wowe utajyayo? Antera amabuye. Agutera amabuye? Umva mu muhanda. Umugore agutera amabuye. Rodrigue, uriya mugore byagiye ese uwo mugore ameza mbega ibintu ngewe ndi gucamo cyangwa se nabonye nyuma y'urushako. Reba nimba ari umwabo, nimba ari iki, ndakubwiye ko umugore mu muhanda agafata amabuye akayita. Siko ngize amatsiko yo kureba umugore mureba umugore uhangara umugabo we. Niyo mpamvu dore na n'ubu kuri uyu munota Rodrigue ndi kwibaza uburyo ki byibura ngomba gushaka umuntu wamuza aya marira. Ushatse kuvuga iki? Nk'uko nabikubwiye, nta gahunda mfite yo kujya kubona n'uriya mugore. Kiranazira, kikaziririzwa, kirazira aho ngaho, kirazira rwose aho ngaho naba nabyibagiwe. Rodrigue, ni ukuri kw'Imana byo uriya mugore njyewe yamaze kumvamo, kuko kuri ubu nta nubwo bikiri ibintu byo gutekerezaho cyane muri njye. Wenda ngo ndi gushaka uburyo mbyikuraho gake, umva uriya mugore mbega yambereye umushari mu mutwe wanjye. Urumva uriya mugore mbega narayobewe, nta muco ntaki. Umugore njye nibaza utinyuka agahangara umugabo we akamutera n'amabuye ku muhanda. Wowe nibyo nkubwira, nyuma y'uko amaze kuba iciro ry'imigani y'uko abyara, aho kwiba abana ngaho ibiki, kongeraho noneho kunsanga mu muhanda ageze aho ashaka kuntera n'amabuye. None reka nkubwire, sibyo? Reka nkugire inama. N'ubundi uwo mugore ntabwo muteze kuzongera kubana, kuko nta n'umugore urimo. Mwongeye mukabana nanjye unyibagirwe muri barumuna bawe, sibyo? Ni ukuvuga ngo wowe byibagirwe ko kongera kubana n'uriya mugore byo ni ibintu bitabaho. Nanjye unyibagirwe muri barumuna bawe pe, kuko urumva umugore nk'uwo ntabwo. Sodri, niyo mpamvu njye nakuganye kugira ngo ungire inama. Ahubwo se wenda hari undi mukobwa muri kujyamo muri iyi minsi ku buryo wenda bari bane bafite imico myiza, ariko nawe se wahora n'iki nyine? Icyo gihe mubwiye aherutse kuntera amabuye, twicaranye. Burya basanganye n'undi mukobwa abatera amabuye. Ni uko ahubwo ariko nyine ni Uwiteka kubera Imana, sibyo? Ariko tugarutse kuri kanseri muri uriya mugore, ibyo ni rwose reka mubwire, mugire inama nziza uriya mugore rekana nawe kuko yazagwa n'uburozi ugapfa muhungu wanjye. Mbese ahubwo uko ari byo mubwira umugore wowe, nimba uzi neza ikintu nk'icyo cyo gushaka kwiba abana n'ibiki, wabona ari nawe ufite ikibazo, kuki ubinsunikiraho ubundi? Kanseri, naba mfite ikibazo ntabwo wakabaye kuba waragiye gukina ibintu bimeze kuriya. None se ko nishakiraga umwana nyine nabwirwa n'iki ko atari wowe? Waramubonye cyangwa dore wampaye aba bantu, dore abaturanyi n'abaki bose wanshyize ku karubanda. Hasi ujya uvuga ibindi byo ngibyo byihorere we kubisubiramo nyine kuko nta kahise. Kanseri rero buri ikintu kiriho, ikintu kijyanye no kongera kubana nawe ubyumve kandi ubyumve neza. Kanseri, ni ukuri wamvuyemo, ni ukuri kw'Imana. Ariko si ukoko kubera icyo uhakanira mu mutwe, ubu ubona guhora nkugendaho nkwirukankaho ari urwango ngufitiye koko? Njye nakubwiye yuko ikintu icyo ari cyo cyose uzantegeka, icyo ari cyo cyose ariko mu bushobozi nzagikorana n'umutima ukunze, umva nushaka. Kanseri, icyizere nari ngufitiye ubu cyagarutse ko ubaye wamenyaga uburyo nagukundaga kugira ngo ujye kumenyukira bigeze hariya kanseri. Uretse ko reka tuba no kubitindaho, ibyo ni ibintu bitari kubura kumenyekana, sibyo? None se nyine ikintu kiriho, yari afite umugambi, yari afite umugambi ahubwo ntiyawushoje. Ni ukuvuga ngo byamupfiriye ubusa cyane rwose, kuko ntabwo wambwira uburyo ki umuntu ashobora gufata ingamba nk'izo ngizo zo kuvuga ngo reka nkore gutya mbeshye umugabo ko twabyaye tutabyaye. My dear, ntabwo bibaho ko nayoberwa cyangwa se n'amateka kera hose ni ibintu biba bigomba kugira gutya kumenyekana. Rero ibyo ari byo byose kuba bizamenyekana, ibyo ari byo byose wasanga nawe yari abizi, ahubwo we yari afite umugambi, yari afite umugambi we rara muvandi. Rero kuba yaza akambwira ngo ari kunsaba imbabazi ngo arapfukama, hari ari kunyereka ko Nimba ari n'uburozi wenda ari kuzama, arashaka kubuma neza. Ubundi arashaka kwigarurira gake gake, urumva? Ubu ni agarukiro. Gake. Ubu ni agarukiro Rodrigue. Nkubwire rero, wa mugore nutamwicaho neza burundu ngo ukuri kose mubwire ko utari ikintu ushaka no mu buzima bwawe, azakukora azakora ibibazo byinshi cyane. Uriya mugore yanakuroga, usa kuroza rero byagenda. Uratekereza no kujya iwabo wenda ngo ubabwire iby'umukobwa uburyo yananiwe ibiki? Ibyo wabona ushaka unabyihorera. Ubundi iwabo nzajya gukora iyi. Nushaka unabyihorera iby'iwabo, kumara yigeze. Iwabo n'ubundi uriya n'umuntu mukuru. Naragenze ndabona wahindura mu mutwe. Niba afite gahunda yo kukwirukankaho mpaka, niwe ugomba kumuha ikinyarwanda, ukamubwira ko utakimushaka mu buzima bwawe bwose, urumva? Ukavuga ko ntagumye no kukwirukaho, uzamujyana mu bayobozi. Rodrigue, uriya mugore Uwiteka wenyine, reka tubyihorere. Ariko inama yanjye nizere ko yumvishe. Inama yawe ndayumvishe rwose. Niba ari undi mukobwa uhari ubona ari ku mico myiza, waba utazakoze utakoze icyo kintu uzacika. Cyankozeho, icyo nicyo kintu cyankozeho. Byo guhubukira abakobwa bizengereza bo muri iki gihe. Aha icyo kintu kihore. Rodrigue, reka mwihorere nyine. Ahubwo reka nigende nanjye ndihuta cyane, ngiye mu kazi ruguru iri hari abantu ngiye kureba bakorana ikirori n'ibyo. Dore mbaze n'iminsi nari kuvugisha papa. Ariko yambwiye ko anagukumbuye cyane. Nanjye umunsi wose. Ariko ndamuhamagara telefone nuko yari imaze iminsi yarananiye. Sawa, agira amahoro. Ariko ntabwo biba byoroshye. Arababaje pe. Nawe abaye ari wowe, nta mbabazi wampa, urumva? Kuko twese turi abantu, turanakosa yego, ariko kanseri hari ikosa ritababarirwa. Umutima ubundya pe, umutima uri kundya ahantu hose hose. Kanseri urabizi ko ari mpamvu mbavuga ngo usabe imbabazi n'Imana usabe imbabazi rwose, ibintu ntibizongere kumbaho. Kandi pe ugize impuhwe ugatekereza hose, ugatekereza ukabaza n'Imana. Kandi nzi ko kanseri ubwo urasenga ariko ntukavuga Imana bazi. Umva kanseri, ubundi ibintu nka biriya ntukajye uzanamo Imana, ntukazanemo Imana. Ndabizi narahemutse, ariko nca inkoni zanga. Kanseri uzi ko utari uwo kubabarirwa. Wambabariye ko.